Amasomo yo kuri uyu wa gatatu w'icyumweru cya gatanu cy'igisibo. Ayo masomo ni iryo mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, umutwe wa gatatu, umurongo wa 14 kugera ku wa 20, wa 91 kugera ku wa 92 n'uwa 95. Zaburi harakoreshwa Daniyeli 3, umurongo wa 52 kugera 56. Ivanjiri ni ya Yohani, umutwe wa 8, umurongo wa 31 kugera ku wa 42. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli. Nebukadinezari arababaza ati, mbese byaba ari ukuri koko Shadaraki, Meshaki na Abedinego ko mwaba mudakorera imana zanjye kandi ntimuramye ishusho rya zahabu n'imitsi? None se mwiteguye ko nimwumva ijwi ry'akarumbeti, umwirongi, igitari, umuduri, iningiri, inanga n'ibindi biririmba, muzapfukama maze mukaramya ishusho nabumbishije, mutariramya mugahita mujugunywa mu itanura rigurumana? Icyo gihe se ni igihe Mana izabamvana mu nzara? Shadaraki, Meshaki na Abedinego basubiza umwami bati, shobuja Nebukadinezari, ntabwo ari ngombwa kugira icyo tugusubiza kuri iyo ngingo. Shobuja, niba Imana yacu dukorera ishobora kudukiza itanura rigurumana ikatuvana no mu nzara zawe, izaturokora. Nitanabikora kandi shobuja, umenye ko tutazakorera imana zawe cyangwa ngo turamye ishusho rya zahabu w'imitsi. Nuko umwami Nebukadinezari ararakara cyane, arabisha kubera Shadaraki, Meshaki na Abedinego, ategeka ko bacanira itanura rigatukura kurusha uko bisanzwe, ategeka abanyangufu mu ngabo ze kuboha Shadaraki, Meshaki na Abedinego bakabajugunya mu itanura rigurumana. Nuko umwami Nebukadinezari abumva bahanitse ibisingizo arumirwa, ahaguruka n'ingoga, maze abaza inkoramutima ze ati, bariya abantu uko ari 3 ntitwari twabajugunye mu muriro baboshye? Baramusubiza bati, nibyo rwose shobuja. Aravuga ati, nyamara ndareba abantu 4 bataboshye, barimo bitemberera mu muriro ntacyo baganya, kandi uwa 4 arasa n'umumarayika. Nuko Nebukadinezari niko kuvuga ati, nihasingizwe Imana ya Shadaraki, Meshaki na Abedinego, yohereje umumarayika wayo agakiza abagaragu bayo. Barayiringiye banga kumvira itegeko ry'umwami, bahitamo gutanga imibiri yabo aho gukorera cyangwa gusenga indi mana uretse Imana yabo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Singizwa Nyagasani, Mana y'abasekuruza bacu, himbazwa kandi uratwe iteka ryose. Nihasingizwe izina ryawe ritagatifu ryuje ikuzo, niririmbwe kandi riratwe iteka ryose. Singirizwa mu ngoro y'ikuzo ryawe ritagatifu, ririmbwa kuruta byose kandi uratwe iteka ryose. Singirizwa ku ntebe yawe y'ubwami, ririmbwa kuruta byose kandi ushimagizwa iteka ryose. Singizwa wowe umenya iby'ikuzimu, ugateka ku bakerubimu, himbazwa kuruta byose kandi uririmbwa iteka ryose.
singirizwa mu bushorishori bw'ijuru, ririmbwa kandi uhabwe ikuzo iteka ryose. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu nkuru nziza ya Yezu Kristo uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yezu abwira Abayahudi bari bamwemeye ati, nimukomera ku ijambo ryanjye muzaba mubaye abigishwa banjye by'ukuri, kandi muzamenya ukuri, maze ukuri kubahe kwigenga. Baramusubiza bati, turabo mu nkomoko ya Aburahamu, nta wigeze twigarurira, watubwira ute ngo muzigenga? Yezu arabasubiza ati, ndababwira ukuri koko, umuntu wese ukora icyaha aba ari umugaragu w'icyaha. Burya umugaragu ntahora iteka mu nzu, ahubwo umwana niwe uyihoramo. Mwana nabakura ku bugaragu, icyo gihe muzaba mubaye abigenga koko. Nzi ko mukomoka kuri Aburahamu, ariko murashaka kunyica, kuko ijambo ryanjye mutarizirikana. Njye mvuga ibyo nabonye kwa data, namwe mukora ibyo mwumvanye so. Baramusubiza bati, umubyeyi wacu ni Aburahamu. Yezu nawe arababwira ati, niba muri abana ba Aburahamu, nimukore ibyo Aburahamu yakoze. Ubu rero murashaka kunyica. Njye babwira ukuri numvanye Imana, ibyo Aburahamu ntiyabikoze. Mwe murakora ibyo so akora. Baramubwira bati, ntabwo turi ibibyarirano, dufite Imana data umwe, dufite data umwe ni Imana. Yezu arababwira ati, yaba Imana yari so mwankunze, kuko nkomoka ku Mana, nkaba naraje, sinaje ku bwanjye, niwe wantumye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Yezu Kristo akozwe. Mu rugendo rero rugana Pasika, ijambo rya Nyagasani Yezu Kristo ridusanze none, cyangwa Yezu Kristo aje mu ijambo rye rifite ububasha kugira ngo aduhe ubwigenge nyabwo, kugira ngo atubohore ku ngoyi y'icyaha, kugira ngo atugire abana ba se uri mu ijuru, kuko mu ijuru nta mbohe zibayo, mu ijuru nta bacakara b'inabi babayo. Yezu rero afite ububasha bwo kutubohora. Gusa rero ikibazo, nkuko muri iyi vanjiri tubibona, twebwe ntabwo imyumvire yo kubohoka dufite ariyo ya Yezu muri rusange, cyangwa se imyumvire y'ubwigenge, kwidegembya, uburenganzira. Imyumvire dufite kuri ibyo byose twebwe abantu nta bihuriye n'iya Yezu Kristo. Niyo mpamvu nyine hano muri iyi vanjiri Yezu Kristo adusobanurira, kandi mu isomo rya mbere akaduha urugero rwo kubohoka. Ese ninde ufite ububasha bwo kukubohora ku muriro hari umuntu wo kujugunyamo? Ati, humura, ati, ndahari, nukandagira no mu muriro ntacyo uri bubi, ntacyo uri bubi. Ati, nibakujugunyamo nta kibazo. Ufite ububasha bwo kutubohora ku mbaraga z'umuriro ntidushye, tukawugendamo nk'abariya Daniyeli na bagenzi be bita ariya mazina, bari barabise, bariya bari barabajyanye bunyago. Uhoraho yababohoye ku bubasha bw'umuriro. Shadaraki, Meshaki na Abedinego, kubera ko bahamije izina rye. Mbere na mbere yababohoye ku bwoba. Muhumure,
kubera ukwemera n'icyizere bari bamufitiye n'urukundo byose, ati turabyemeye, niba ari ugupfa dupfe ariko dupfira izina rye. Bagezemo uhoraho ababohora no ku rupfu bari guterwa n'umuriro. Ububasha butyaye bw'uhoraho butwigaragariza muri Yezu Kristo ubu ngubu bufite ububasha atari ukutubohora kuri uwo muriro gusa wa hano ku isi, ahubwo n'umuriro uhoraho. Mwibuke ko hari ahantu Yezu avuga muri Matayo 10 ati reka mbabwire uwo mugomba gutinya, ati ntimuzatinya uwica umubiri gusa akaba atakora kuri roho, ahubwo muzatinye umuntu ushobora kwica umubiri naho roho byombi akabijugunya mu nyenga y'umuriro. Abafite rero ubwo bwigenge bakesha ukwemera Yezu Kristo, uwo niwe batinya gusa. Yezu Kristo rero afite ububasha bwo kutubohora, ariko aradusobanura n'iryo bohoka iryo ari ryo. Kuko kuri twebwe abantu kubohoka ni ugushobora kujya aho ushaka, ukaba wakora icyo ushoboye gukora muri iyi si nta muntu ukubangamiye, ubwisanzure, ariko imbere mu mutima bite? Aho rero niho Yezu akora, kandi aho nta wundi wakora ngo hakubohore. Niyo mpamvu Pawulo nyine abwira Abanyagalati ati nimwemarare, Kristo yarababohoye muri Galati 5:1-2. Ntihigiri ingoyi yongera kubagonda ijosi. Yezu aradusobanurira ubucakara cyangwa se kubohwa nyabyo ibyo ari byo, aradusobanura n'ubwigenge ubwo ari bwo. Kandi ntabivuga gusa, arabiduha ati mwana uwo ijambo ryo nimuryumva ry'ukuri rizababohora. Yezu niwe wenyine ushobora rero kutubohora, kubohora umutima wacu ku bintu biwuboshye. Ibintu biwuboshye umuntu yasobanurira mu ijambo rimwe icyaha n'ingaruka yacyo ari urupfu. Mwana uwo nababohora muzabohoka. Niba wenyine ufite ubwo bubasha, Yezu Kristo niwe wenyine mubohozi, ukora mu mutima wa muntu, ukora ku mutima wa muntu, akamubohora ku rwango. Ninde wabuze undi kwangana? Naho yakora iki? Ninde se? Ariko Yezu Kristo igihe nyina amweretse urukundo rwe, akamwereka ko amukunda, akamuha imbaraga, ati ndabababariye. Abo nangaga bose barakabaho. Yezu bampera umugisha, baha amahoro. Ndetse ndifuza ko duhurira mu ijuru nkuko abatagatifu bamwe bagiye basenga basabira abari mu kubica bavuga batyo. Izo ni imbaraga zonyine Yezu atanga. Muri make igihe rero turetse icyaha kikaduturamo, tuba turi imbohe mu zindi, tuba turi abacakara bacu. Ni Yezu bidusobanurira none. Ndababwira ukuri koko, umuntu wese ukora icyaha aba ari umugaragu w'icyaha. Ibyo na Pawulo yabisobanuye mu Banyaroma 6. Ni igihe rero cyo kubohoka abavandimwe ku mutima. Kandi Yezu wenyine niwe ufite ububasha bwo kutubohora, kubohoka ku bugome, kubohoka ku nzangano n'ibindi byose Pawulo aturondorera mu Banyagalati 5. Nyuma yo gusobanura abwira ati Kristo yaratubohoye kugira ngo tugire ubwo bwigenge,
nimwemarare rero mwirinde ko umutwaro w'ubucakara wakongera kubagonda ijosi. Hanyuma agakomeza atubwira izo ngoyi izo arizo: ubusambanyi, ubuhabara, ubwomanzi, gusenga ibigirwamana, kuroga, kwangana, gukurura intonganya, ishyari, uburakari, kwikuza, amazimwe, amakimbirane, inzika, ubusinzi, ubusambo n'ibindi nk'ibyo. Ibyo rero bifite ingaruka zindi mu buzima bwacu. Hano mu by'ukuri ikinyoma ntikirimo, ariko kiri mu bibyara biriya kikanabyarwa nabyo. Ubwoba, umuntu akagera aho atinya kuba yakwihanukira agakora nko ku kimenyetso cy'umusaraba ahagaze nko mu isoko, akumva hari ibintu bimufasha amaboko pe, ati oya, ati ntuzamura ako kaboko ndagafashe kamanuye, yagerageza kuzamura, reka da, ingoyi, ubwoba. Ariko se barakugira bati ariko nyine uraboshye, nyine hari ingoyi zikuboshye. Ese naho bagira icyo bagutwara, icyangombwa ni ukwica roho yawe. Ikibi nako ni ukwica roho yawe, naho icyangombwa ni ugukiza roho yawe, guhamya Yezu Kristo wapfuye akazuka. Benshi baboshywe n'ubwoba, ubwoba bwo mu mutima, ubwoba bw'amashitani, ubwoba bw'urupfu, ubwoba bw'ibwe. Yezu ni wenyine ushobora kuguha ubwo bwigenge, ukabumva ko uri umwana wa so wo mu ijuru, ko nta wundi muntu ugomba gutitira imbere, ndetse n'imbere y'urupfu ko nta bwoba ufite, kuko Yezu Kristo yarutsinze, yarazutse, ni muzima. Yezu rero afite ububasha bwo kutubohora nyine. Singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka. Uboshywe rero na kimwe muri biriya ni umucakara rwose. Yezu tubohore, uri umuhozi nyakuri. Tubohore ku nzangano, ku ntonganya, ku burakari, tubohore ku gahinda, uduhe ibyishimo. Ibi byose bitubohoreho Yezu, tubohore ku ngeso mbi zose, tuba bigenge. Higira ikitugonda ijosi, ahubwo twemarare tukurangamiye, we wadupfiriye ukazuka. Hari ikintu rero kigaragaza nyine ingoyi zituboshye, nuko ikinyoma kiri mu bintu bimwe bigaragaza ingoyi nyinshi tuba zitwihishemo imbere, zitugaragaramo, ziba ziturimo zitagaragara, ariko ikinyoma, kubeshya. Umuntu ntashobore kuvuga, tuvuge muri penitensiya, ibyaha bye, ariko urumva izo ngoyi afite, ibintu bimuboshye, wowe icyo kintu uzaramuka kivuze tuzapfa uwo munsi. Nta soni, amahano nkariya ninde uyavuga? N'akazi kawe, ati uwo munsi kiliziya izahita ishya, mbese ku buryo ati ikintu kizaba uwo munsi n'akazi kawe uzakirengera. Umuntu agahora agenda ajya muri penitensiya, buri gihe yagera kuri cyaha imyaka ikagenda isimburana n'indi. Nk'iyo ngoyi ni bwoko ki koko? Hari n'abibwira ko nyine babohoye, ko bashobora kuvuga ukuri bakakubwira uwo bashatse, ariko mu by'ukuri baboshywe n'urwango. Twebwe abakirisitu ntabwo tugomba kuvuga ukuri duhiritswe n'urwango. Ukuri kudatewe n'uko ukunda umuntu, uri guceceka ntacyo kuba kumaze. Aba ari se kibi irimo kukubeshya ikoresheje ukuri, ngo bimubwire, si ukuri se, bimubwire, si ukuri, ni ukuri nyine bimubwire, bimubwire. Ariko se urabimubwira kubera ko umukunda, kubera ko ushaka gukiza roho ye,
muri Yezu Kristo wapfuye akazuka. Ingoyi ni nyinshi rero, buri wese afitiye yamujambije, kandi Yezu wenyine niwe ushobora kumubohora ku ngoyi iyo ari yo yose. Umubohozi rukumbi ni Yezu. Ushobora gutuma tuvuga neza gusa, tukabohoka ku nabi, kabone naho abantu batubwira nabi cyangwa batwanga. Ushobora gutuma dutsinda ibishuko uko byaza bingana kose, kubera ko ububasha bw'ingoyi zabyo Yezu Kristo yabutsinze. Yezu Kristo ari umubohozi nyawe. Ndetse muri iki gihe umuntu yavuga ko mu by'ukuri sinzi uko umuntu yahindura mu kinyarwanda ijambo liberté, niba umwidegembyo, niba ari ukwishyira ukwizana, niba ariko iryo jambo umuntu gukora icyo ushaka, mbese umuntu agomba akora ikimujemo, ntakora icyo abandi bamubwiye. Abantu b'iki gihe ubwo icyo bita ubwigenge bo ubwabo cyahindutse ingoyi baboshye. Ateze kuki wabikoze, nuko nyine ari byo nashakaga, nibyo nashakaga. Nta wundi ugomba kugira icyo amubwiriza, ngewe ngo ryo nshatse. Cyane cyane iyo ndwara mu bihugu bimwe na bimwe iri mu bantu b'urubyiruko muri rusange, ku buryo nyine ari ibyo ababyeyi bababwira, ari igihugu ngo ni leta gishobora kubigisha, cyangwa se abarezi babo cyangwa iki babireba nka zeru, igihe bidahuye n'ibyo ubwabo n'ibibarimo ubwabo. Ikintu cyose kivuga ikidahuye n'ikindimo ngewe nshaka kikaba kibangamiye ubwigenge bwanjye. Murumva mu by'ukuri uwo nguwo icyo yita ubwigenge ubwe kiramuboshye. Kuvuga ngo ntiwagirwa inama, ngo umuntu akugiriye inama ngo ababangamiye ubwigenge bwawe, uwo muntu si bwo ngo nta muntu wagira icyo akwigisha, nta muntu wavuga ngo nakuyobore mu nzira igana ku cyiza, ngo byose uzakora ibikujemo. Mu by'ukuri umuntu yavuga ko ahubwo byahindutse nk'ibisazi kuri bamwe kumva ubwigenge gutyo, cy'umuntu yakwita kwigira icyigenge. Mu by'ukuri ibyo abanyarwanda bita kwigira icyigenge nibyo kuri iki gihe bisigaye ari ubwigenge. Abo rero nabo iyo ngo irababoshye, bakeneye ko Yezu ababohora. Umuntu kubohorwa na Yezu rero kuri icyo ngicyo ni ukwemera kuvuga uti Nyagasani, ugushaka kwanjye namanjwe, nkoreraho ugushaka kwawe ko kumpa ubugingo bw'iteka. Niteguye gukora ugushaka kwawe konyine, kuko ariko kumpa amahoro, ukampa ibyishimo, ukampa ubuzima. Nyagasani Yezu rero adutsindira ibishuko nk'ibyo ngibyo byose abantu bitwaza bagakora ibyo bishakiye bibaturutsemo, aho kugira ngo bumvire Yezu Kristo uduha ubuzima, bumvire ukuri kwa Yezu Kristo. Umwana niwe ushobora kubaha ubwigenge nyabwo. Icyo gihe muzamenya ukuri, kandi ukuri kubahe kwigenga, kandi uko kuri ni Yezu Kristo. Singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka. Singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka. Singizwa Yezu Kristo ubwigenge bwacu, utubohora ku bibi byose. Kandi mu izina ryawe Yezu, no kubw'amasengesho Bikira Mariya, amaraso yawe naca ingoyi zose ziboshye abantu baboshywe n'ibibi, maze twese twidegembye tugusingiza hamwe n'umubyeyi Bikira Mariya n'abatagatifu bose. Singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka.